Hello guys, I'm coming with a new tutorial. Bazaniye tutorial nshya nje kubereka uburyo ushobora gukoresha application za telefone cyangwa se izingizi dukunze kwita Android app ukazikoresha mu mashini cyangwa se muri mudasobwa ukaba ushobora gukoresha WhatsApp, TikTok, VidMate n'izindi nyinshi Snapchat ukoresheje imashini yawe rero icyo usabwa nta kindi no kureba niba warakanze subscribe ukora nare ako kazagira kugira ngo video tugenda tubagezaho ujye uzibona mu bambere ine dishita we za Driscoll nje ugiye kubagezaho itorio amnetan reka rero ntangire mbereka uburyo ushobora gukoresha application za telefone mu mashini yawe wabukoresha Windows 8, Windows 10, Windows 11 hingindi gukoresha wicyo usabwa no kuba nanjye muri video ukareba kuva itangiye kugera irangiye. Keep watching. Nkuko natangiye mbibabwira rero ushobora kubugeza kuri ubuga bwa mbere ukaba ubona iyi video igufashije nyamuneka ibuka gukanda subscribe ibuka gukanda like kore subscribe ndetse usharinge iyi video ku bantu mwaba muziranye bakeneye kumenya ibiri muri iyi video nkuko rero natangiye mbibabwira mbere na mbere kugira ngo ukoreshe application ya telefone cyangwa se Android app mu mashini icyo usabwa no kuba ufite imashini ifite ngufu tujye kurebera hamwe ibyo wakenera mbere na mbere tureinstallamo application yitwa RD Player ne Emirator turayisachinga kuri Google hanyuma nitumara kuyisachinga kuri Google turakoresha official website yayo then tuyidownloading hanyuma nitumara kuyidownloadinga tuyinstale turebe ko bari buduhe iyo application nta yindi ni iyingiyi ya RD Player we icyo ukora nta kindi niba ushaka ko uzajya ukoresha WhatsApp mu mashini ugakoresha Instagram ugakoresha Facebook ugakoresha application yose mu mashini yawe icyo ukora nta kindi uraza udownloading iyi software yabita RD Player byaba byiza ukoresheje RD Player version y'icyenda kuko niyo igezweho ubu ngubu reka turebe bimwe mu bigize RD Player Android Emulator hanyuma turebe niba neza bihura na n'imashini yacu dufite cyangwa se mbere yuko uyinstala mu mashini ubanze urebe ese ishobe gukorana na imashini ufite icyo kintu tujye kureba turebe system requirement bagenderaho kugira ngo ube wakwinstala iyi software mbere na mbere reba ko ufite imashini yawe ufite processor ya Intel cyangwa AMD CPU 86 cyangwa se 64 ubwo ni ukuvuga ngo abamenyereye iby'ama bits ngo ni bit 32 cyangwa se 64 ishobora kuraninga muri Windows XP
XP Free, Windows 7, Windows 8, Windows 8.1, Windows 10 na Windows 11. Aha, biragusaba ko kandi ko mu mashini yawe haraba hinstallemo Windows Direct X ubwo ni 11. Urareba urabanza urebe specification za mashini yawe, hanyuma numara kuzireba urebe niba mashini yawe requirement yari yabakwereka zihura neza nizo mashini yawe. Ikindi anga nkuko mubibona hano mfitemo Direct X version ya 12 ngiye ni 12, ubwo wowe uraza kureba niba wenda waba ufitemo Direct X ya 11, kuko hano niyo bagenderaho birahagije. Minimum 2GB of system memory, byibuze giga ebyiri za RAM cyangwa se za memory y'imashini. Minimum 56GB of free hard disk space, byibuze ikaba ifite giga 36 ziri free kuri disk yawe ahantu ugiye kuinstalla iyi emulator. Icya nyuma, hardware virtualization technology. Angaha igomba kuba iri enable, angaha murayisanga muri BIOS. Niba uranenzemo iyi emulator ikanga gufunguka, ureba muri BIOS ukareba ko iyi VT cyangwa se virtualization technology iri enable cyangwa iri enable cyangwa se iri disable. Wasanga iri disable ukayigira enable. Recommended specification for RD player 9, CPU Intel i5. Byaba byiza ukoresheje graphic card cyangwa CPU ya Intel. Angaha kandi angaha ni ku mashini nyine zifite ingufu, ariko twabonye ko system requirement ari ingi wenda bagenderaho, wenda angaha impamvu bavuga ari hejuru bagaragaza giga ebyiri kuri RAM, none hano hasi bakaba bakubwira ngo giga 16. Byibuze bagenekereje imashini yawe bifite giga ebyiri, ariko nanone byaba akarusho uramutse ukoresheje processor Intel ya i5 cyangwa se iri beta, ugakoresha RAM ya 16 cyangwa iri hejuru yayo, ugakoresha giga ijana cyangwa hejuru yayo, graphic card ugakoresha Nvidia GeForce GTX cyangwa se iri hejuru yayo nanone. Twebwe rero icyo tugiye gukora nta kindi, tugiye kureba iyi AI software nge nsanzwe nyifitemo. Nta kindi turi bukore usibye kuza tukayinstara, I downloading ze, nawe nukenera kuyikoresha ubwo uragenda uyi downloading hanyuma uyinstalle mu mashini yawe, then urebe uko bikorwa. Sasa ahangaha ni ukuvuga ngo iyo wamaze kuyi downloadinga, urabona ni RD Player 9. Iyo wamaze kuyi downloadinga urazano ukareba niba handitse I have read and agree to license agreement. Wasanga harimo V gutyo ukarekera, then hano customize ni ukuvuga ngo wowe ushobora kuba tuvuge ni urugero of the disk igabuyemo amapartition atandukanye, tuvuge nkanje hano loco C, loco D, loco E. Ukareba ukavuga ati bo loco E yaruzuye, loco C nayo isigaranye wenda espace moya, reka wenda se inze nyinstare kuri loco D. Niba ushaka kuyinstara kuri loco wahisemo, icyo uri bukore nta kindi, uraza kuri customize. Niba ushaka kuyinstara directory ihita ijya kuri loco C, uraza ukore install. Wenda reka tuze kuri custom, urabona ko hano default yayo ubundi ihitira kuri loco C cyangwa iriya loco tuzi
cyangwa tuzi ko ibika ama program n'ukuze kuri browse niba dushaka kwishyira kuri partition runaka wenda tuvuge nka D ufite free space yaje ya 17 ariko muri recommendation mwabonye ko baduha giga 20 byibuze nkuko rero mwabibonye muri requirement mwabonye ko byibuze free space ya disk igomba kuba byibuze ifite giga 20 none murabona ko ahandi nsigaranye giga ziri munsi ya 20 usibye muri locos ya ari free space ya giga 27 andi murabona ko ziri munsi ubwo no kuvuga ngo tujye kwita twinstall directory then tujye twabona kugira gute tujye twabona kulaninga ama apps yacu monoze muri emulator aha iki cyari gice cy'ambere ubutahanzabereka uburyo ushobora kuyiregera ku buryo ushobora gukoresha internet uburyo ushobora kuregera ama resolutions uburyo ushobora kuba wakwinstallamo application muri emulator wowe icyo usabwa no kuba waramaze gukanda subscribe kuri ica no kugira ngo nibindi biganiro by'ubutatu uzajya tubagezaho uzajya uhita ubibona mu bambere utazacikwa n'ibiganiro uzabagezaho ubutaha gushimiye rero abanye nanjye ngusaba gukanda kuri subscribe utarakanze kanda like kuri video niba wayikunze wisangiza abandi ndetse unatanga n'igitekerezo ukoze mugire ibihe byiza.